tubaye ikaze na none muri no byigisho bitwereka uko ibyahishuwe byigaragaza mu itangiriro Imana ibaho umugisha. Tumaze kwiga ibyigisho byinshi kandi ni ibyigisho byadusobanuriye byinshi mu bijyanye n'urugendo rwacu rwa Gikristo. Rero n'ubu turakomeje ni ibyigisho bikurikirana, ni ibyigisho aho kimwe kirangira n'ikindi gifungurira kubera ko ariko Imana biteguye. Rero tubashimiye ko mukomeje kubikurikirana, Imana ibaho umugisha. Muri kano kanya tujye kwiga icyigisho cyiza cyane n'ubundi gicumbukurira aho twacumbikiye. Reka mbere yuko tugifungura dusaba Imana kugira ngo ivugane natwe binyuze mu ijambo ryayo. Reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe riragucyubahiro. Uradukunda cyane, ntago wifuza yuko twazarimbuka. Uradukunda cyane, ntago wifuza yuko twazayoba inzira. Ishimwe n'icyubahiro ibyawe. Turi mu gihe cy'ibyahishuwe, ariko ntabwo ibyahishuwe abantu benshi babisobanukirwa. Urifuza kutwishura nyuze mu ijambo ryawe. Tujye kwifashisha itangiriro, turakwinjize kugira ngo udusobanuriremo iby'igihe turimo, kandi udutere gufata umwanzuro ukwiye w'ubugingo bwacu mu gihe nk'iki. Dusabye Imana data mu izina rya Yesu. Amen. Mu cyigisho cyatambutse twavuze ko tugiye gucumbika gato itangiriro gice cya kabiri, umurongo wa 16 na 17 kubera impamvu. Imana irema Adamu na Eva. Mu itangiriro cya mbere twaraharebye kandi twarahize twaratinze cyane. Imana imaze kubarema, ni iki cyababwiye ko ubundi baremwe? Ni iki ndifuza ko tujyana kugira ngo icyigisho kisho kumvikana? Ni iki cyababwiye ko baremwe? Hari igitabo cyari cyanditswe cy'amateka kibabwira ngo itariki n'iyi, ukwezi uku n'uku, Imana abigenje gutya kugira muremwe? Igisubizo ni oya. Icya kabiri, ese haba hari preuve scientifique yagomba kubereka yuko koko ari Imana yabaremye? Nayo ntayo. Ese haba hari ikindi kintu cy'ikimenyetso kigaragara kidasanzwe cyaba cyari gihari cyagombaga kwerekana yuko Imana ari umuremyi bakabiremwa byayo? Igisubizo ntacyo. Mu bibiri cy'icya 11 umurongo wa gatatu hatubwira icyagombaga gutuma basobanukirwa yuko ari ibiremwa n'Imana ikaba umuremyi. Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa gatatu haratubwira ikintu Imana yakoze cyagombaga gutuma bamenya yuko Imana ari umuremyi bakaba ibiremwa. Handitse ngo iki? Kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara. Kwizera niko kwatumye abantu bizera yuko isi yaremwe n'ijambo ry'iki? Ry'Imana. Abantu bagombaga gusa kwizera yuko Imana yabaremye. Bagiye kwisanga bisanga bariho, bisanga isi iriho, bisanga iby'Imana yaremye bigenje gute? Biriho. Ikintu abantu basabwaga ni ukwizera. Ariko Imana mu rukundo rwayo yabashyiriyeho ikintu kigomba kugaragaza yuko koko nayo izapimiraho kugira ngo irebe ngo aba bantu baranyizera. Icyo kintu ni igiti cyari kiri mu ngobyi ya Edeni. Nicyo cyigisho tugiye kwiga rero muri kano kanya, tugiye kwiga igiti cyo mu ngobyi ya Edeni. Itangiriro igice cya 2:15. Imana kuko nta kindi gihamya yaba ari mu mateka, yaba ari mu rwego rwa siyanse, yaba ari mu rwego rw'ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyagombaga guhamiza Adamu na Eva ko baremwe n'Imana, bagombaga kubyizera kubera ko ijambo ry'Imana ryaye babwiye. Imana niyo yaje ababwira iti mwa bantu babiri mwe ninjye wabaremye. Bagombaga kwizera iryo jambo Imana ibabwiye yuko Imana ari umuremyi bakaba iki? Ibiremwa byayo. Rero Imana kugira ngo itestinge cyangwa se igerageze uko kwizera kwabo, atari uko Imana igendere kubagerageza ngo batsindwe, ahubwo igendere kugira ngo irebe yuko koko bizera icyo yavuze. Yashyize igiti mu ngobyi ya Edeni. Icyo giti nicyo tugiye kwiga muri kano kanya. Icyo gicho cyiza cyane, ndabasaba kugira ngo rwose buri muntu agikurikire nkuko nabibabwiye mu cyigisho cyatambutse yuko iki cyigisho uko turushaho kwegera imbere niko bishobora kugenda bigenda isano ikomeye cyane nanjye nawe. Itangiriro kabiri 15 handitse ngo Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. 16 Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo ukugenza gute? Uko ushaka. Ntabwo Imana yabanje kumubuza ngo ntuzarye kuri iki giti, oya. Ahubwo muri iryo tegeko aravuga ngo ugomba kurya imbuto zo ku biti byose byo muri ngobyi kugenza gute? Uko ushaka. Ibyo biti ndabiremye ni Imana. 17 Ariko ubwo aje Mariko rero ubwo agiye kuzamo ikintu cyitwa umwihariko cyangwa se exception. Hagiye kuzamo ikintu cyitwa ikintu kidasanzwe.
Imana ifashe Adamu na Eva ibashyize muri iyo ngobyi. Irababwiye iti ibiti byose biri hano ni ibyanjye, ninjye wabiremye, mujye mu bigiko mugenza gute uko mushaka. Iryo naryo ryari itegeko, kuko baratubwiye mu 16 ngo Uwiteka Imana iramutegeka. Ni ukuvuga ngo itegeko ryabayeho mbere ya Mose. Harya abantu bivuga ko amategeko ari Mose wayazanye, sibyo? Harya abantu bivuga ko amategeko yazanywe yaje nyuma y'icyaha, ntago ari byo. Iri ni itegeko ryatanzwe Adamu atarakora icyaha, kuko yagikoze mu itangiriro gatatu. Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujyurye imbuto zacyo kugenza gute uko ushaka. Iri ryari itegeko. Itegeko rero ntago rivuga ngo ntukarye, ahubwo ribanza rivuga ngo ugenze gute, urye kandi ku biti bingana iki byose. Ariko 17 handitse ikintu kidasanzwe, haranditse ngo ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi, icyo ngicyo cyo ni kimwe, ntuzagenze gute, ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho. Ntago ari kuko umunsi uzakiryaho, oya, ahubwo uwo munsi wakiriyeho ako kanya no gupfa uzapfa. Tujye kwiga iki giti mu buryo bwihariye cyane. Abantu benshi bibwira ko bakizi, ariko ntago abantu bakizi. Muri kino gihe nabwo none Imana ifite igiti yashyizeho, nicyo tugiye kureba duhereye kuri kino Imana yari yashyizeho mbere. Ibiti byose Imana yaremye byari biri muri iyo ngobyi, byaremwe nande n'Imana. Kuko muri Zaburi igice cya 24 umurongo wa mbere, atubwira yuko isi n'ibiyuzuye byose ni iby'Uwiteka. Isi n'abayirimo. Niko Zaburi 24 umurongo wa mbere atubwira. Isi n'ibiyuzuye byose ni iby'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo ibyo biti byose byari iby'Uwiteka. Uwiteka niwe wabiremye. Ariko bigaragaye yuko Uwiteka afite igiti kiri special. Bigaragaye yuko Uwiteka afite igiti ahari yitaho mu buryo bw'umwihariko. Atari uko n'ibindi atari ibye, nawe niwe wabiremye. Atari uko n'ibindi atabikunda, nabyo arabikunda. Ahubwo Uwiteka bigaragara yuko iki giti agifite mu buryo bw'umwihariko. Ntabwo tubwiye ko umwihariko w'iki giti ari uko wenda cyari gifite umucyo ukizengurutse, ari uko cyari kirekire gusumba ibindi. Ntabwo tubwiye ko iki giti ari uko hari cyari kibyibushye cyane kuruta ibindi, oya. Ahubwo iki giti kigira umwihariko ni iki? Kigira umwihariko ni uko ari Imana yagenje gute yavuze ko cy'ubwacyo ari iki, ari umwihariko. Bavandimwe mukurikiye, ndagira ngo dukurikirane hano hantu kuko tutahumvise turaba dusigaye. Ibiti byose Zaburi 24:1 byaremwe nande n'Imana, isi n'ibije n'iby'Uwiteka. Ariko mu buryo bw'imihariko Uwiteka mu ngobyi ya Edeni, turi mu itangiriro mukaba tujye kwinjira mu byayishu. Mu ngobyi ya Edeni Uwiteka yitoranyirije igiti kimwe, asa naho agihaye umwihariko kuko Uwiteka niwe wabikoze. Ubwo ni ukuvuga ngo nubwo ibiti byose ari iby'Uwiteka, ariko iki giti cyo cyari igiti kidasanzwe. Kubera iki kidasanzwe, si uko kibyibushye ahari kurusha ibindi, si uko ari kirekire gusumba ibindi, si uko wenda amababi yacyo cyangwa se imbuto zacyo zitandukanye n'iz'ibindi, oya. Ahubwo icyo giti ni umwihariko kubera ko cyatoranyijwe nande? N'Uwiteka. Iki giti ni cyo Imana yagombaga gupimiraho kugira ngo irebe ngo Adamu koko yizera ko ndi umuremyi cyangwa ntago anyizere. Itangiriro gatatu, Satani aza kubayobya. Reka twumve ukuntu byagenze. Tangiriro gatatu umurongo wa gatanu. Kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Murumva yuko ntago bagombaga gusigara ari ibiremwa, ahubwo barya kuri kino giti Satani yaberekaga yuko bazahita bahinduka nabo nk'iki, nk'umuremyi. Kandi Imana icyo iki giti yashaka kugaragaza itandukaniro riri hagati yuko yari umuremyi bo bakaba iki, ibiremwa. Ubundi kintu cyo iki giti cyashaka kugaragaza, cyagomba kugaragariza Adamu yuko by'iteka ryose Imana niwe muremye bo by'iteka ryose niki, ni ibiremwa. Kurya kuri kiriya giti muvuga Satani yashaka kubereka yuko batazaguma kuba ibiremwa, ahubwo bazahinduka iki, umuremyi. Igiti giti rero cyagomba kugaragariza iteka ryose Adamu yuko kimwibutsa yuko ni ikiremwa, ari subjective ku Mana ite afite ikintu akesha Imana kuko Imana niyo muremyi we. Iki giti uwo ni wari umwihariko wacyo, ni uko cyerekana yuko Imana ari umuremyi, Adamu na Eva bakaba iki, ibiremwa. Kandi by'iteka ringana iki ryose. Reka twibaze ngo mbese muri kino gihe cyacu haba hariho ikindi giti? Iki giti gifite imyihariko myinshi. Reka turebe n'undi mwihariko wacyo wari uwa mbere, uwa kabiri. Iki giti cyari gifite amplasima itandukanye n'ibindi, cyari kiri ahantu hatandukanye n'aho ibindi. Nta kindi giti muri iyo ngobyi bigeze batubwira ngo cyari gereye iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo cyangwa amajyaruguru, ahubwo iki giti baratubwiye ngo cyari kiri hagati mu ngobyi.
itangiriro igice cya gatatu mirongo gatatu haranditse ngo reka dore kwa kabiri uwo mugore asubiza inzoka ati imbuto z'ibiti byose byo muri ingobyi twemererwa kuzirya urumva hari harimo ibiti byinshi mirongo gatatu keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'iyi ngobyi turakurikiye nta kintu muri byo kije cyandikirwa ubusa rero iki giti kiri hagati mu ki mu ngobyi iki giti kimenyekanisha umuntu yuko iteka wari ikiremwa imana akaba ariyo muremyi ikindi iki giti kiri hagati y'ibindi biti kandi iteka kigomba kwibutsa Adamu na Eva yuko ari ibiremwa imana ikaba umuremyi noneho reka turebe ese ko mu minsi y'imperuka natwe turiho ko nyuma y'uko Adamu akoze icyaha nk'uko twabyize mu bisho byatambutse imana yashyizeho n'ubundi indi nzira kuva kuri Aburahamu y'uburyo abantu bagomba kugenda ese imana yaba yarashyizeho ikindi giti cyangwa se ikindi kintu gishushanywa n'icyo giti ariko cyo nicyo mu gihe cyacu kigomba kutwibutsa yuko imana ari umuremyi twe tukaba turi ibiremwa kandi by'iteka ryose igisubizo ni yego ese icyo kintu cyaba nacyo ari imana gitoranyije igisubizo ni yego ese icyo kintu cyaba kiri hagati y'ibindi bintu byose bihuje ubwoko n'icyo kintu igisubizo ni yego reka tujye mu kuva igice cya makumyabiri kuva igice cya makumyabiri Uwiteka imana itanga amategeko yayo hari ikintu gikomeye cyane imana yakoze mwibuke imana ijya kuvuga ku giti babiri yatubwiye ngo imana itegeka uwo muntu iti ubwo bivuga ngo ni amategeko yarimo hari reka turebe itegeko kuri Adamu ryari rishingiye ku giti ariko mu gihe cyacu imana atanze amategeko ese muri ayo mategeko abategeko iri hagati y'andi mategeko yego iryo tegeko iri hagati y'andi mategeko ni irihe ni itegeko rya kane niko tubwirwa mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri paje 312 haranditse ngo intambara ikomeye igitabo gitoya paje 312 haranditse ngo hagati mu mategeko cumi ubwo tujye gushakira aho ngaho hagati mu mategeko cumi hari itegeko rya kane nk'uko ryari ryaravuzwe mbere ngo wibuke ubwo turi mu kuva 20 nibo bagiye gusoma umurongo wa 8 wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose ariko uwa karindwi niyo sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose uwukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kuko iminsi itandatu ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose akaruhukira ku wa karindwi nicyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akagenza gute akaweza niko paje 312 mu gitabo cy'intambara ikomeye batubwiye ko hagati mu mategeko harimo iki harimo itegeko rya kane riri hagati mu mategeko hagati mu ngobyi harimo iki harimo igiti ni igiti nk'ibindi ariko icyo gifite umwihariko ko cyatoranyijwe nande n'imana kandi imana igishyira hehe hagati amategeko icumi yatoranyijwe nande n'imana ariko hagati muri ayo mategeko imana yashyizemo itegeko rya kangahe rya kane itegeko rya kane riri hagati mu ki mu mategeko igiti cyari kiri hehe igiti Adamu na Eva bagomba gupimirwaho cyari kiri hagati mu ngobyi hagati y'ibindi biti bavandimwe banjye kiriya giti Adamu kukireba nk'ibindi biti niyo yabaye intandaro yo kugira ngo acumure imana mu bwenge bwayo mu gushishoza kwayo niyo yatoranyije kiriya giti imana mu bwenge bwayo mu gushishoza kwayo niyo yatoranyije umunsi wa karindwi iwita isabato nk'uko bibiliya ibitubwiye mu kuva 28 nanditse ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora ikindi kintu reka tuba turangize izi tegeko nari mbonye ikintu mba exit ariko uwa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose uwukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kuko iminsi itandatu ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose akaruhuka ku wa karindwi nicyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akagenza gute akaweza batubwiye ko iri ni itegeko riri hagati mu yandi mategeko kandi muri ino tegeko batubwiyemo ikintu gikomeye baratubwiye ngo reka twumve ukuntu iri tegeko ritangira reka tubiyumve turi izina rya tegeko ryo mu itangiriro 3:16 Uwiteka Imana reka tumane dusome mu itangiriro 3:16 kugira ngo twumve haranditse ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri ingobyi ujye urya imbuto zacyo kugenza gute
uko ushaka itegeko rya kane ritangira rivuga rivuga ngo iki wibuke kwezi umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora abari koramo imirimo yawe yose nta gitegeko imana yahaye adamu ryatangiye rimubuza ngo ntukarye ku giti cyabuzanyijwe ahubwo ryatangiye rimwemerera kurya ku biti byo byose byo muri iyo ngobyi nta gitegeko ry'isabato ritangiye rimubuza ngo ntugakore ibi ahubwo ritangiye rivuga ngo mu minsi itandatu ujye ukora imirimo yawe yose urumva yuko umuntu yahawe umudendezo mu minsi itandatu umuntu yahawe umudendezo ku biti byose byo muri yangobyi ariko Imana igira ikintu kitwa umwihariko igomba gupimiraho igomba gutestingiraho ibitekerezo kugegaragaze niba koko umuntu yizera Imana kandi icyo giti igishyira hagati mu ngobyi iryo tegeko irishyira hagati mu yandi mategeko ntabwo Imana mu rukundo rwayo yavuze iti ndi Imana nziza ndi Imana ibakunda Adamu na Eva mbahaye iminsi irindwi muri iyo minsi irindwi nimwihitiremo umunsi mugenza gute mushaka oya ahubwo Imana niyo yitoranyirije uyu munsi imaze kuwutoranya irawubaha iravuga ngo uyu munsi ni uwanjye mu minsi irindwi iminsi itandatu yose ni yande ntago ari ya Satani nayo ni iy'Uwiteka ibiti byose byari biri muri ya ngobyi ni ibyande ni iby'Uwiteka Imana mu rukundo rwayo hari igihe abantu bavuga bati bom ngomba kwihitiramo umunsi nshaka nibyo ukwiye koko wawuhitamo ariko ntabwo Adamu na Eva ari bo bihitiyemo igiti kigomba kujya hagati muri ya ngobyi ntabwo Adamu na Eva ari bo bihitiyemo igiti kigomba kubuza igiti cyabuzanyijwe oya baraje basanga hari igiti Imana yagenje gute yashyizeho kiri hagati muri iyo ngobyi nubwo ari rwose ari igiti nk'ibindi ariko cyari gifite umwihariko ko cyatoranyijwe n'Uwiteka muri aya mategeko ntabwo minsi irindwi Imana yabwiye abantu ngo mugomba kwihitiramo umunsi mushaka oya icyakora abantu bajya bavuga ngo nakwihitiramo nshaka uwo ni uwawe rwose wanamaze kwihitiramo ariko ntabwo ari umunsi w'Uwiteka Uwiteka watoranyijwe n'Uwiteka uri mu itegeko riri hagati yandi mategeko kandi uwo munsi nubwo bwose ubusa naho nubwo wavuga ngo ni umunsi nk'iyindi kuko nawe ufite amasaha 28 ugira igitondo n'ikigoroba ugira nijoro ariko utandukanye n'iyindi kubera ko watoranyijwe n'Uwiteka utandukanye n'iyindi kubera ko ari umunsi watoranyijwe n'Uwiteka Imana itanga uyu munsi w'isabato yawutanze kubera impamvu kandi iyi mpamvu ni impamvu ikomeye cyane ni impamvu ijyanye n'igihe nge namwe uyu munsi turimo igihe turimo cyitwa umunsi wo kwezwa k'ubuturo bwa bwo mu ijuru cyangwa se umunsi w'impongano Imana itanga isabato nayo itanze kugira ngo igaragaze abantu muri Ezekiyeli igice cya 20 umurongo wa 20 hagaragaza ikintu gikomeye cyane Ezekiyeli 20:20 hatubwira impamvu ki Imana yatanze umunsi w'isabato Ezekiyeli 20:12 haranditse ngo maze kandi mbahana amasabato yanjye ngo abikimenyetso hagati yanjye nabo kugira ngo bamenye yuko ari njye Uwiteka ubeza 20 kandi mujye mweza amasabato yanjye abikimenyetso hagati yanjye namwe kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka Imana yanyu murumva yuko Uwiteka Imana itanga umunsi w'isabato yawutanze kubwa impamvu ya mbere kugira ngo abantu bamenye yuko Uwiteka ari Imana abantu bakaba abantu Imana itanga isabato yagira ngo abantu bamenye ko Uwiteka ari we weza abantu mu bihe byose uko ibihe byakurikiranye biragaragara yuko nubwo abantu bacumuye kuva kuri Adamu gukomeza mu gihe cy'abahanuzi Imana yakomeje kwita ku isabato nk'uko n'ubundi no muri kiriya gihe Imana isa n'iyabungabungaga cyane kiriya gite cyari hagati y'ingobyi kugira ngo itestinge abantu igerageze kwizera kw'abantu niba koko abantu bayizera niba koko abantu bagenza gute abantu bayizera mugira ngo Satani akunda isabato bibariza ikibazo kimwe ntabwo Satani akunda isabato ntabwo Satani rwose yashoboraga akimara kubona yuko Imana ikizeho indi test ya kabiri Satani akimara kubona yuko Imana ikizeho test ishushanywa naye ndi ari mu murimo wa Eden ntabwo Satani igeze mugwa amahoro kubera iki kuko kuva mu itangiriro Satani nako na mbere y'itangiriro nk'uko twabirebye mu cyigisho cyatambutse kuva na mbere hose no mu ijuru Satani yagomba kugwanya gahunda z'Imana zose Reka twumve muri Yesaya igice cya 14. Yesaya igice cya 14:14 turebe Satani kuki yanga isabato.
twibuke neze uwiteka aduhaye isabato kubera iki muri Ezekiyeli 20:20 baratubwiye ngo kandi mujye mweza amasabato yanjye ngo bikimenyetse hagati yanjye namwe kujya mumenye yuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Ni ukuvuga ngo ikigomba gutandukanya Imana n'umuntu ni isabato, icyagomba gutandukanya umuntu n'Imana muri Edeni ni igiti cyari hagati mu ngobyi. Kubera iki? Kiriya giti iteka iyo umuntu yakirebaga yagomba gutebuka yuko ari ikiremwa Imana ikaba umuremyi. Muri kino gihe natwe nicyo isabato itubereye cyo. Reka twumve muri Yesaya 14:14 Satani no kintu kukiyanga isabato cyane. Haranditse 14 ngo nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira. Mu bintu Satani yibwiraga yaribwiye ngo nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira kandi nzaba nk'isumba byose. Umugambi wa Satani wari ukuvuga ngo n'ubundi nje ngomba kumera nk'iki nk'Imana. Kandi twabonye yuko mu kugusha abantu muri umutego n'ubundi yifuza ko nubamera nk'iki nk'Imana bakava mu rwego rwo kuba ibiremwa. Ndabasaba nshuti z'Imana mukuri iki cyigisho duhuguke cyane. Kubera iki? Satani yanga isabato. Kandi n'abantu benshi iyi sabato ivuzwe yaba ari no mu bitwa bayikurikiza yaba ari no mu bitwa abadvantisti abo hanze bo ni ibindi bindi ariko n'abadvantisti ntibayishaka ntibashaka ko ivugwa abenshi rwose ntibanayubahiriza nta nubwo bayigendamo uko bikwiye kuko twamaze kubona yuko nk'uko ariyo test Adamu yatsindiweho natwe niyo test Imana yashyizeho itagira ngo tuyitsindirweho abwira ngo igerageze ukwizera kwacu. Uko twubaha isabato neza niko tugaragaza yuko twizera Imana by'ukuri. Adamu ntabwo yabashaga kugenda avuga ngo ariko Mana ndakwizere. Oya, icyagomba kubigaragaza ni ukumvira icyo Imana avugiye ku giti kiri hagati mu ngobyi nubwo ari giti nk'ibindi. Aravuga ati ariko isabato ni umunsi nk'iyindi, amasaha arangana ni umunsi nk'iyindi pe, ariko utandukanye n'iyindi atari kubera wowe uko ubishaka, atari kubera njye uko mbishaka, ahubwo kubera ko Imana agenje gute yawishyiriye iruhande. Kiriya giti cyari giti nk'ibindi ariko cyari giti nanone gitandukanye n'ibindi kubera ko Imana agenje gute ariyo yavuze ko gitandukanye n'ibindi. Satani rero yanga isabato kuko kuva na mbere y'itangiriro, kuva no mu intambara yo mu ijuru yifuzaga kumera nk'isumba byose. Ni ukuvuga ngo arashaka gukora ishoboka byose kugira ngo itandukane hagati y'Imana n'ibiremwa muntu isibangane burundu, umwihariko w'Imana uvanweho. Kandi ibyo kugira ngo abigereho agomba kwifashisha gusiribanga iki? Isabato. Isabato rero muri Ezekiyeli barabitubwiye ni ikimenyetso cy'Imana, twarabivuze kandi ubu twabirebaho. Ikimenyetso cy'Imana ni ikintu gikomeye cyane. Buri muntu wese agira ikimenyetso normalement ni kashe. Kashe yose igira ibintu bitatu biyiranga. Icya mbere igira izina rya nyirayo, aho akorera n'icyo akora. Mu itegeko rya kane usomye kuva igice cya 20:11 aranditse ngo kuko iminsi itandatu ari y'Uwiteka umva izina yaremeyemo umva umurimo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose umva teritwari. Muri iyo kashe y'Imana ko muri kera batwiye ko ni ikimenyetso cy'Imana, kandi itegeko twabwiye mu ntambara ikomeye yuko niryo ari hagati y'andi mategeko kirenze n'itegeko. Nkuko twabyize mu byigisho kwa bikurikiranye byatambutse tureba kuri Enoki agendana n'Imana, twabwiwe yuko abantu babiri ntabwo bashobora kujyana batasezeranye. Bavandimwe, ndagira ngo yuko iri ni isezerano. Kuri buri kashe y'abantu bajyanye amasezerano barayasinyira, amuntu agafata ikaramu akabisinyira bakanabiteraho stamp. Iri ni isezerano. Amategeko y'Imana niyo sezerano Imana ijyana n'abantu. Twarabiryo mu cyiciro cyatambutse, uyu munsi turi kwirebera gusa kuri iyi kashe y'Imana cyangwa se kuri iki kimenyetso cy'Imana. Iyo dusomye mu gutegeka wa kabiri igice cya 4:13 tubona icyo Bibiliya ivuga kuri aya mategeko y'Imana. Gutegeka kwa kabiri igice cya 4:13 haratubwira ikintu kidasanzwe. Handitse ngo iki? Haranditse ngo ababwira isezerano rye, abategeka kurisohoza. Ababwira isezerano rye, abategeka kurisohoza. Mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Oya, ntibishoboka. Isezerano twaribonye ni iki? Ni amategeko y'Imana. Zaburi 118:10 ababwira isezerano rye. Hano turi mu gutegeka kwa kabiri 4:13 ababwira isezerano rye, abategeka kurisohoza. Kurisohoza hirya gato niryo ya mategeko cumi ayandika ku bisate by'amabuye bingahe.
bibiri ubwo tubonye ko isezerano ry'Imana igira n'abantu bayo na amategeko 10 yayo isezerano Imana ifitanye na Adamu ni irihe ntuzarye kuri iki giti ntuzagikoreho ko ku munsi wakire no gupfuza agenza gute uzapfa isezerano Imana ifitanye n'abantu bo muno minsi imeruka amategeko yayo 10 muri ayo mategeko ni iki kihishemo nk'icyo kihishemo ngo bya Edeni ni iki kiri hagati yayo itegeko ry'isabato kubera iki niryo kimenyetso rikweze cyari yatubwiye ririmite amazina y'Uwiteka ririmo icyakora yararemye territoire cyangwa sakorera ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose bavandimwe banje isabato kuki turi kuyivugaho cyangwa se hari n'ijya abantu bibaza batari ko adventiste namwe muvuga isabato gusa kuruta kuvuga Yesu ntago tuvuga isabato gusa kuruta kuvuga Yesu Adamu yatinda kuri kiriya giti ntabwo ingaruka nibazo biri mwisi uyu munsi babihari abakurikije cyigisho twize tuvuga kuri Enoki twarebonye yuko ngo ingaruka z'icyaha kimwe yakoze yazirwaye imyaka hafi igihumbi ari akantu gato bite gusa ruko vuga ati iki giti ni giti nk'ibindi natwe dutinze cyane kuri no sabato ndababwiza kuri yuko umugambi w'Imana wagerwaho mu gitabo cyitwa ibyame by'itorero umuzingo wa gatatu page 50 banditsemo amagambo aboneka nubundi mu byanyu by'itorero umuzingo wa gatandatu page 352 mu gitabo cy'icyongereza baranditse ngo ikibazo cy'isabato nico nkomoko y'impaka mu ntambara ikomeye iheruka isi yose izabifite mu ruhare aya magambo rifuza ko tuyatindaho ntabwo ikibazo isi yose igomba guhurizaho nk'intambara mu cyiciro cyatambutse twabonye hazaba intambara hagati y'urubyaro rwawe rw'umugore n'ikiyoka no hagati y'umugore n'ikiyoka no hagati y'urubyaro rw'umugore n'urubyaro rw'ikiyoka mwumviye intambara igomba kubishingiye kuki ikibazo cy'isabato nicyo nkomoko y'impaka y'iki y'impaka abantu bagomba kujya impaka mu gihe cya Yesu impaka zagomba kujya kuri Yesu Zekariya akimara gutera umwana yaravuze ngo uyu azaba ikimenyetso kigirwaho impaka n'abantu bose ariko mu gihe cy'iminsi imeruka turabwiwe ngo ikibazo cy'isabato nicyo nkomoko y'impaka mu ntambara ikomeye iheruka isi yose izaba ifite mu ruhare ni ukuvuga ngo isi yose igomba kugira uruhare mu kibazo kijyanye n'iki n'isabato kubera iki n'ubundi niba intambara iyo igaragaza kwizera Imana yaratangiriye ku giti intambara iheruka igomba gusorezwa ku isabato igomba gusorezwa ku isabato Imana niyo yatoranyije isabato nkuko Imana ariyo yatoranyije kiriya giti. Mu itangiriro cyo cyakabiri batubwira yuko Imana niyo yatoranyije isabato nkuko na kiriya giti cyari cyatoranyijwe n'Imana. Itangiriro kabiri rimwe gatatu haranditse ngo ijuru n'isi n'ibirimo byose birangira kuremwa. Mukurikire neza umurongo wa kabiri. Mwumve inshuro bavuga isabato. Haranditse ngo ku munsi wa karindwi aho na hambere Imana irangiza imirimo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yayo yose yakoze. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza kuko ari Imana yarukiyemo imirimo yakoze yose mu isomo rimwe atubwiyemo umunsi wa karindwi inshuro eshatu kandi uwo munsi twabwiye yuko ni Imana witoranyirije ubasha kuvuga ngo ni umunsi nk'iyindi ntabwo ari umunsi nk'iyindi kubera iki ni umunsi watoranyijwe n'Imana ntabwo ari umunsi Imana kizeye ikabwira abantu ngo nimwihitiremo nzagendere kuri gahunda zanyu ya ni umunsi watoranyijwe n'Imana nkuko na kiriya giti cyari cyaragenje gute cyari cyaratoranyijwe n'Imana Satani amaze kuyobya Adamu na Eva reka babaze ubundi ubuyobe ni iki iyo ushaka kuyobya umuntu ni icyo ukora kuyobya umuntu ni ukumubeshya sibyo ra kuyobya umuntu ni ukumubeshya umuntu ariko kubaza ngo ndagira inzira ukavuga uti uyu muntu wamuyobya ugatumubwira uti kuva Remera ujya mu mujyi ni ugufata imodoka hariya muri gare ya Remera igahita yimanukira 15 igakomeza igikabuga nugenda rwose uraza kugera mu mujyi uwo muntu w'umubeshye ariko kugira ngo ubeshye umuntu ikinyoma gifate neza nuko umubeshye ikinyoma gisa naho cyegeranye n'ukuri nibwo umuntu avuga ati uyu muntu yarambeshye pe iyo umuntu agutaho yaravuga ati uyu muntu yari yarambeye Satani nawe ajya kubeshya Adamu na Eva yabazaniye ikinyoma cyegeranye n'ukuri wumve ukwiregura kwa Eva murongo 12 witangiye cyo cya gatatu Eva ari kwiregura ku Mana yagaragaje yuko ikinyoma cyari cyegeranye n'ukuri ati Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze icyo ni iki uwo mugore asubiza Imana ati inzoka yancu kashutse ngenza gute ndazirye
inzoka yancukashutse yagirageje izana ibihamya ivana hano ijyana hano irambwira kugeza ubwo nsanzwe nisanze natsinzwe bavandimwe reka mbabwire ibi binyoma satani yabeshye eva uyu munsi nabyo binyoma ari kubeshya abantu ndajya mbwire yuko hari ibinyoma bibiri bikomeye cyane byabonetse mu itangiriro ari nabyo binyoma bibiri bikomeye bigiye kuzagaragara muri kino gihe bibiliya mu baromo igice cya karindwi cya gatanu hari ikintu gikomeye itubwira abaromo igice cya gatanu tujye kureba icyo kinyoma eva yavuze yashukashutswe mwibuke neza twabwiye yuko urwango rwagombaga kuba hagati y'ikiyoka n'umugore reka turebe eva yashukashutswe iki abaromo igice cya gatanu tuvuga eva na adamu murabyibuka twarabibonye twese twari muri we ubwo ntihaze kugira ugira ngo twatandukire bibiliya haranditse ngo kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha niko urupfu rugera ku bantu bose ko bose bakoze iki ibyaha tubwiye mu isomo ikintu gikomeye tubwiye ngo mu isi ibyaha byazanywe n'abantu bangahe umwe ibyaha bizana urupfu urupfu rugera ku bantu bangana iki bose ndifuza gukoresha illustration y'ibintu bitatu kubera iki icyaha ni iki turabona yuko urupfu ni rwashobora kubaho icyaha kitagenje gute kitariho isomo ndashaka kujya kurisoma neza abaroma gatanu cumi na kabiri kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha ni ukuvuga ngo habanje ibyaha hakurikiraho urupfu reka nifashishe iki gitabo cy'icyatsi nifashishe n'iyi telefone yanjye batubwiyemo elema ebyiri batubwiyemo ibintu bibiri icya mbere batubwiye ngo hari urupfu ariko urupfu rwazanywe n'iki n'ibyaha ni ukuvuga ngo reka iyi telefone tuyite ibyaha iki gitabo tucyite urupfu ntabwo urupfu rwabanje kubaho oya ahubwo habanje kubaho iki icyaha kizana iki kizana urupfu none icyaha ni iki abaroma karindwi karindwi kuko icyaha si icyo umuntu yatekereje si n'icyo umuntu abwira mugenzi we abo reka twumve nuko rero tuvuge iki amategeko n'icyaha ntibikabeho mwibuke itangiriro kabiri cumi na gatandatu uwiteka imana itegeka umuntu iti nuko tuvuge iki amategeko n'icyaha ntibikabeho icyakora simba naramenye icyaha iyo nakimenyeshwa n'amategeko iki n'imfashanyigisho iki twakise icyaha kizana iki urupfu ariko n'icyaha nticyapfuye kubaho ahubwo bibiliya iratubwiye ngo tujye gukenera indi elema ya gatatu bibiliya iratubwiye ngo ntabwo mba naramenye icyaha iyo nakimenyeshwa n'iki n'amategeko reka bise naho iki gitabo cy'umukara tujye kucyita amategeko iyi telefone yo twamaze kuyita icyaha iki gitabo cy'icyatsi cyo twamaze kucyita iki urupfu bisa naho biri yatubwiye ngo mu baroma gatanu cumi na kabiri yatubwiye ngo icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe uwo muntu umwe amaze kuzana icyaha icyaha kizana iki urupfu ariko Pawulo arongera atubwiye ngo ntabwo mba naramenye icyaha iyo nakimenyeshwa n'iki n'amategeko ubwo habanje iki habanje amategeko umuntu yishe amategeko y'imana azana icyaha kizana iki kizana urupfu ndifuza umuntu ukurikiye gukurikira ibi bintu kuko nk'uko nababwiye ngo buri cyigisho genda gipfundura ikindi muri uruhererekane rw'ibi byigisho imana itegetse adamu na eviti ntimuzarye ku giti irabanje kubategeka iti mujye murya ku biti byose by'umuringa by'uko mugenza gute uko mushaka ariko ishema akanduka ariko umwihariko hari igiti mutagomba kuryaho iryo ni itegeko bamaze kuryica bari bakoze iki icyaha bakoze iyo cyazanye iki urupfu Pawulo yarakomeje aravuga ngo kuko ntaba naramenye kwifuza y'amategeko atavuze ngo ntukagenze gute ntukifuze bavandimwe reka dukoreshe iyi illustration turebe ikintu imana ishaka yuko tureba kandi usobanukirwa iyo umuntu avuze ko amategeko atakiriho akavuga ko amategeko y'imana yakuweho icyaha cyaboneka Pawulo yavuze mu baroma karindwi simba naramenye icyaha iyo nakibwirwa n'iki n'amategeko ni ukuvuga ngo iyo ukuyeho amategeko uba unakuyeho iki uba unakuyeho icyaha uvuze ko nta cyaha kiriho iyo ukuyeho icyaha urupfu rwo rwabaho
Oya urupfu rwa Samweli ni iki? Ni icyaha. Ni ukuvuga ngo iyo ukuyeho amategeko uvuze ko nta cyaha kikigenje gute kikiriho. Iyo ukuyeho icyaha uvuze ko nta n'urupfu rugenje gute nta n'urupfu ruriho. Ikinyoma cya mbere Satani yabeshye Adamu na Eva ni ikihe? Mu itangiriro igice cya gatatu ubwo yabashishikarizaga kurya kuriya ibashishikarizaga kurya kuri cya giti cyabuzanyijwe n'Uwiteka. Itangiriro gatatu yarababwiye ngo 40. Iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa. Nifuza gusama ibi bintu. Simba naramenye icyaha. Iyo nakibwirwa n'iki? N'amategeko. Amategeko yamenyesheje icyaha. Icyaha kizana iki? Kizana urupfu. Ndikifashisha ibitabo kugira ngo umuntu bigora kumva abyumve kuko iri ni ipfundo rikomeye cyane ry'ibindi byigisho uko bigenda bizamuka niko bigenda bishingira ku bintu tuba twamaze kwiga. Iyo umuntu avuze ngo amategeko Kristo yabambye ku musaraba, avuze ko n'ibya Kristo yabiyenje gute? Yabikuyeho. Kandi wakuyeho urupfu na nta cyakiriho, nta kikigenje gute? Nta rupfu ruriho. Umva imvugo ya Satani irimo irabwirizwa ku ruhimbi. Imvugo ya Satani yo mu itangiriro umva ukuntu iri ku maradiyo no mu nsengero zitandukanye. Gukura amategeko y'Imana kandi ariyo senta y'ubutumwa bwayo ni ukuvuga imvugo ya Satani. Kuko ni wavuze ngo gupfa ntimuzagenza gute? Ntimuzapfa. Urupfu rwazanywe mu isi ni iki? Ni icyaha. Icyaha cyazanywe ni iki? Nta umenya icyaha hatari iki? Hatari amategeko. Rero iyo umuntu adapfuye icyo ni ikinyoma cya mbere. Turumva yuko umuntu agwa mu mutego w'imvugo yo mu itangiriro gatatu bitewe n'uko gusa akoze ikosa rimwe ryo gushaka gukuraho amategeko y'Imana, ryo gushaka kwica isezerano ry'Imana uko twabibonye, ryo kutagendera mu mategeko y'Imana. Ubwo abavuze yuko no gupfa atazagenza gute? Atazapfa. Yandi magambo abavuze imvugo ya Satani, abashyigikiye imvugo y'inzoka. Kandi twabonye mu cyicu cyatambutse yuko urubyaro rw'umubi, urubyaro rw'inzoka n'ubundi rurahari. Kuko muri Yohana 8:44 Yesu yabwiraga abayuda bivuga ko bamwemera, bivuga ko bamwemeye, abantu bose bavuga turubyaro rwa Aburahamu bwo kwizera, abantu bose bavuga ko bizera Kristo ariko bagashyira amategeko y'Imana ku ruhande, bahita bajya mu mutego wo guhinduka urubyaro rwa Satani. Kubera iki? Kuko Satani wavuze ngo ntacyo bitwaye wisha amategeko y'Imana no gupfa ntiwagenza gute? Ntiwapfa. Umutego wa kabiri yababwiye, yarababwiye ngo muzamera nk'iki? Nk'Imana. Reka tuwurebe mu rwambere rwa Timoteyo. Urwandiko rwambere rwa Timoteyo igice ni cya 6:13, ariko ndaza gutinda cyane ku 16 kubera impamvu. Haranditse ngo mwibuke ikinyoma cya mbere turakibonye, gukuraho amategeko y'Imana uvuze ko nta n'icyakiri. Kubera iki? Urwandiko rwa Yohana 3:4 haravuga ngo icyaha ni ukwica amategeko y'Imana. Urumva iyo uvuze ngo amategeko yakuweho uvuze yuko nta n'icyakiriho. Iyo uvuze ko nta cyakiriho kandi icyaha cyo cyazanye urupfu uvuze ko abantu batagenza gute? Abantu badapfa. Ndagira mbabwire ko icyo kinyoma cyo kudapfa kwa roho, kudapfa k'ubugingo, abantu benshi baravuga ngo ntabwo abantu bapfa ahubwo bagira ahandi hantu bajya. Abantu barifurizanya ngo bati Mana umuhiruko ridashira, Mana umwakire mu bawe. Umuntu arapfa abantu bakumva umuntu yagenje gute? Ntiyapfuye. Murumva Satani ikinyoma yazanye inkomoko yacyo. Iyo nkomoko yo kumva ko umuntu yapfuye ariko akaba atapfuye ni ingaruka z'uko abantu bari gukuraho amategeko y'Uwiteka. Kandi ukuraho amategeko y'Uwiteka, ndeka mbabwire, ntabwo abantu bakuraho amategeko menshi. Ahubwo n'ubundi ni rya tegeko rimwe abantu bari kurwanya rigaragaza ko abantu bizera Imana koko. Nta dini ndumva ryigisha abantu ngo mujye gusambana. Nta dini ndumva ryigisha abantu ngo mujye kwica. Nta mupasiteri ndumva ahagaze kuri mbabwira abantu ngo nimubeshye cyangwa muce abagore banyu inyuma. Nta dini ndumva ari kubwira abantu ngo nimusenge ibishushanyo. Ariko ndagira ababwire, amadini menshi numva, ababwiriza benshi numva bavuga ko isabato ari umuhango, bavuga ko isabato yakuweho, bavuga ko isabato ari umutwaro, bavuga ko isabato abantu batashobora kuyubahiriza. Umva imvugo ya Satani mu itangiriro 3:5. Satani ikinyoma cya kabiri, murumva yuko kuba abantu basigaye bizere ko abantu babo bapfuye batapfuye, ko abantu bizere ko iyo umuntu apfuye ajya muri purigatori, ko abantu bizere bahe ari imyizere myinshi cyane ishingiye ku kudapfa k'ubugingo, kudapfa kwa roho. Reka mbabwire, mu butumwa bwatoranyijwe baranditse ngo ikintu gituma itorero rihinduka Babuloni si intege nke rifite mu bya mwuka, si intege nke rifite mu kurwanya ibitabo, si intege nke rifite mu kuba ngo ryashyizeho stati nk'uko bamwe babivuga. Ibyo ntabwo bituma itorero rihinduka Babuloni. Reka ikintu gituma itorero rihinduka Babuloni, ubutumwa bwatoranyijwe barabivuze, baravuze ngo ni ikintu cyitwa inyigisho ivuga ngo ukudapfa kwa roho. Ni inyigisho ebyiri.
nyigisha byiri nizo nkingi zituma itorero rika Babuloni no gushyigikira ukudapfa kwa roho y'abantu umva ko abantu bapfuye batapfuye kandi abantu bakumva barakuye amategeko y'Imana ibyo bintu bibiri n'ibyo bituma abantu bahinduka itorero rihinduka Babuloni urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 6 tujye kureba ikinyoma cya kabiri kuri Satani kigushamo abantu aranditse ngo ndakwihanangiriza urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 6:13 ndakwihanangiriza amaso y'Imana ibeshaho byose no mu maso ya Kristo Yesu wahamije kwatura kwiza imbere ya Pontiyo Pilato. Witondere itegeko, ntugire ikizinga habe n'umugayo kugeza ku kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo 15. Kuzerekanwa mu gihe cyako niyo ifite Imana, niyo ifite ubutware yonyine ihiriwe, ariyo mwami w'abami n'umutware utwara abatware. 16. Niyo yonyine ifite iki? Ifite kudapfa. Satana ati nimurya kuri iki giti muzamushyize cyo ry'Imana yego gufana muzagenza gute muzahinduka nk'iki nk'Imana kandi Imana koko niyo yonyine ifite kutagenza gute kudapfa uko abantu bizezwe ko abantu batapfuye babaguye mu kinyoma cya mbere ariko banagushuka mu cya kabiri kuko Imana yonyine niyo yihariye kutagenza gute kudapfa kandi rwa mbere rwa Timoteyo igice cya mbere 17. Imana yonyine niyo ifite kudapfa. Handitse ngo iki? Urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 1:17 handitse ngo umwami nyiribihe byose. Umwami nyiribihe byose urangwa n'iki? Udapfa. Kuva muri Yesaya 14, Satani arashaka kwihindura nk'Imana. Abantu aje kugusha, arababwiye ngo ni mwice itegeko ry'Imana. Rimwe ryategeko ribanza guha umuntu uburenganzira bwo gukora mu minsi 6 uko ashaka. Ryategeko ribanza kwemera umuntu kurya ku giti uko ashaka. Ariko rikamubwira riti umva mfite ikintu kimwe ariko nisigarije kugira ngo ngaragaze itandukaniro hagati yanjye nawe y'ukurikiremo nkawe umuremyi. Umuntu akarenga ibyo yemerewe akajya no kubye Uwiteka yiyereje. Uwiteka yikubitiye akabishyira ku ruhande umuntu abyo agashaka kubisagararira. Umuntu ahita yishyira mu mwanya wo kudapfa no kumera nk'Imana. Imana yonyine ifite kudapfa. Satani nibyo binyoma bibiri bikomeye yabeshye mu itangiriro. Ibinyoma bibiri nkuko tubibonye natwe ibi Pawulo yabyandikaga mu isezerano rishya. Natwe tubonye yuko Satani nibyo yifuza kuzagushamo abantu abateye gusa ikintu kitwa kuca isabato abantu bakumva ntacyo bitwaye kuba bari kuca amategeko y'Imana cyane cyane nkuko twabisomye muri kino gitabo cy'ibihamya by'itorero cyangwa byaduka byo muri Imeruka nuko abantu ko bica isabato. Isabato twabonye ko niyo pfundo ry'intambara kubera iki? Nuko turi mu gihe cyo kwezwa kandi Imana ifuza kweza ubwoko bwayo. Abana rya bavuga batarika amategeko y'Imana, umuntu wizera Yesu aba ari cyarimwe gishya kandi Yesu atuma azajya mu ijuru. Yesu kuba arapfuye biduha uburenganzira bwo kuzajya mu ijuru pe iyo tumwizeye. Kuba Yesu yarapfuye biha umuntu wese uburenganzira bwo kuzajya mu ijuru. Ariko ntabwo bimuha uburenganzira bwo kuzaturayo. Kubera iki? Kuko abatarahinduka. Yisabye ni inzira no kwinu bugingo. Kubwo kwizera Yesu twemererwa kujya mu ijuru ndetse tukabarwa guko gukenuka kwa Kristo ariko uko gukenuka kwa Kristo Yesu arifuza ko guhinduka kwacu binyuze mu kugirana isano nawe akaduhindura. Uko guhinduka rero ikigaragaza test yuko tumwizera kandi ku kwizera kugasozwa mu mibereho yacu n'ukumvira amategeko ye. N'ukumvira amategeko ye. Iyo niyo nkingi z'ubutumwa bwiza n'ukumvira kwizera Yesu n'amategeko ye. Ibyo twaragize mu gice byatambutse tukabonye yuko abantu bamwe bashaka gufata umugabane umwe abandi bagafata uwundi ariko ufite iyo migabane yombi niwe uhagaze ku nkingi nzima. Reka turebe Adamu na Eva bamaze kwica iryo tegeko Imana yabaye mu itangiriro 2:16-17 byagenze bite? Nkuko tubibonye bakuye umutego kwibwira ko bamera nk'Imana. Ntibishoboka gupfa ntimuzapfa. Inkomoko y'inyigisho ebyiri zikomeye mu isi abantu uyu munsi bajya babwiriza. Njya numva umupasiteri aritse no kududu udupapuro hariya muri gare muri ba pastori bagenda batanga udupapuro ngo bari kubwiza uzuma batanga udupapuro. Yaduhaga agapapuro kavuga ngo ukuntu ngo umuntu yamera nk'Imana. Ako gapapuro ndagafite nuko ntakagendanye ariko ndagafite nanakabitse kuko niko kandi gutekereza cyane ubwo buyobe. Numva ukuntu ari kuvuga imvugo ya Satani abantu kwa kureba batonze umurongo kuri gare agenda nyanyagiza utwo dupapuro n'amabisi anyanyagiza. Ngo ukuntu umuntu yahinduka nk'Imana. Imana irifuza yuko twagira imico nk'iyayo ariko kumera nkayo ntibishoboka. Imana irifuza ko twagira umutima nk'uwayo ariko tugakomeza kuba ibiremwa yo ikaba iki umuremyi. Ubwo nibwo butumwa bwa marayika wa mbere butubwira kuramenya iyaremye. Kubera iki? Twe turi ibiremye, turi subjective ku muremyi. Ikintu kimwe cyonyine gisigaye ku isi kigaragaza abantu ko Imana ari umuremyi yo ikaba Imana ari umuremyi abantu bakaba ibiremwa ni ikintu kitwa isabato.
kubera iki mu isabato niho hagaragaza ko Uwiteka Imana ari umuremyi mu yandi mategeko yose nta hari itegeko ribigaragaza itegeko rya kane ryonyine rigaragaza abantu ko Imana ni umuremyi abantu bakaba ibiremwa kandi abantu bari subjective ku Mana njyananiye kuvuga mu kinyarwanda kuba subject abantu bakaba bafite ikintu tugomba n'ubundi iteka ryose ibintu byose turiho tubikomora ku Mana kuko niyo muremyi twebwe tukaba ibiremwa none Adamu amaze gucumura byagenze bite rero Adamu amaze gucumura reka tusome mu itangiriro gatatu umurongo wa 23 tumanuke dusoze icyo gice cya gatatu cyose turebe ikintu Imana yakoze byagenze gute ese koko Imana natwe niba araduha iyo test y'isabato yaba hari ikintu izadukora ikadusubiza icyo Adamu yabuze iki nicyo kintu nkundira bibiliya rero nuko bibiliya isubiza ibintu byose ku murongo ntago umuntu abasha kuyoba muri Yesaya yaranditse ngo umugenzi w'umwe w'umuswa ntagazayoba itangiriro gatatu 23 yanditse ngo nicyo cyatumye Uwiteka Imana Adamu na Eva amaze gucumura imwirukana muri yango byo muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo 24 nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yakumuriro izenguruka impande zose ngwibuza inzira ijya ku giti cy'ubugingo murumva Adamu ikintu yasabuzwa yasabuzwa iki amaze kwica itegeko ry'Imana yasabuzwa kwegera igiti cy'ubugingo kubera iki kubera yuko yarayishe itegeko ry'Imana amaze kurya ku giti cyabuzanyijwe abantu njye avuga ariko se mbaye nkunda Yesu mbaye rwose mu mutima wanjye nkunda Yesu nkanakora na gahunda zose zitorero ndetse n'izindi gahunda zose nkuko bisabwa ntabwo nazajya mu ijuru mbaye n'iki sabato ndagira nkubwire muri kino cyigisho ngo ntibishoboka rwose ko wazajya mu ijuru ko wazajya ku giti cy'ubugingo kuko mu ijuru tuzahora tujya ku giti cy'ubugingo iteka n'iteka umuntu wese Adamu akijya ku giti cyabuzanyijwe bibiliya yatubwiye ngo ikintu Imana yamuprivye ntabwo yigeze imubuza ibindi ikintu Imana isihutira ni ukumubuza kurya ku giti cy'iki cy'ubugingo kandi mu ijuru tuzahora turya ku giti cy'ubugingo iteka ryose ntabwo umuntu ukunda Yesu ariko uca amategeko ye by'umwihariko umuntu utumva ibintu by'isabato azigera kandi agisitanye cye mu ijuru kubera iki kubera ko isabato ni ikimenyetso cy'Uwiteka hagati ye n'abantu mu ijuru tuzatujya ku giti cy'ubugingo reka turebe Imana nijya guhindura ibintu byose bishya ukuntu bizagenda ibyashuye iki cya 22 reka dore ku murongo wa mbere ibintu byose byamaze guhinduka bishya Imana itubwira yuko tuzajya tujya ku giti cy'ubugingo haranditse ngo mwibuke neza Adamu akimara gukora icyaha Imana ikintu yakoze nuko yafasha abakerubi ibashyira imbere y'iyo ngobyi kugira ngo ibuze inzira zose umuntu yanyuramo akajya ku giti cy'iki cy'ubugingo reka tubere noneho isi yamaze guhinduka nshya ukuntu bizagenda mu byashuye 22 mwibuke yuko ibyigisho biri kutwereka ibyashuye mu itangiriro kugira ngo dusobanukirwe neza ibintu byose mbere na mbere ukuntu byari biteguye mu nama y'Imana anyari ku ruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi ruva ku ntebe y'Imana n'umwana w'intama rutembera mu nzira nyabagendwa hagati hakurya no hakuno y'urwo ruzi hariho igiti cy'ubugingo mwumve hakurya no hakuno y'urwo ruzi mu isi nshya hari igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12 cyera imbuto z'uburyo bumwe uko kwezi gutashye iyo ibyacyo byari cyo gukiza amahanga muruva yuko igiti cy'ubugingo kizaba gihari kizaba restore mu gisiza wendu weshya hazaba ari igiti cy'ubugingo ariko icyo giti cy'ubugingo umuntu zemerwa kukirya Adamu cyamubuje kukirya niki ndifuza gusubira inyuma gatoya Adamu yarasanzwe arya ku giti cy'ubugingo ariko Imana icyatumye imubuza kujya ku giti cy'ubugingo nuko yariye ku giti cyagenje gute cyabuzanyijwe igiti Imana yavuze ngo ibindi biti byose ujye ubiryaho ariko iki giti uko abantu Imana yabemereye gukora imirimo mu minsi itandatu imirimo yabo yose ariko umunsi wa karindwi ikaba yarawisigarije bikaba bigaragara yuko isi yose uko twabisomye muri kino gitabo isi yose iri kwinjira mu ntambara iheruka yo kwica itegeko ry'Imana ry'isabato isi yose igomba guhurira muri iyo ntambara tuzagira icyigisho cyihariye muri bino byigisho ahari kizaba ari umugereka niko nabyita muri bino byigisho kitwereka intambara z'isi inama ziri kubera mu isi tuzasoma ibinyamakuru tuzareba n'amavideo atwereka ukuntu isi yose iri kwinjira muri ino ntambara yo kurwanya umunsi w'isabato kugira ngo abantu bahatire abantu
kuramya umunsi w'icyumweru washyizweho na Satani anyuze mu bantu, anyuze muri Kiliziya Gatolika, anyuze mu bapapa kono bashyizeho umunsi w'icyumweru. N'uyu munsi hari inkubiri ikomeye cyane iri guhatira isi n'abayirimo kujya baruka umunsi w'icyumweru. Abantu barimo barikundishwa icyumweru batabizi, ariko icyumweru cyashyizweho n'abantu. Ntabwo icyumweru cyashyizweho n'Imana, ntabwo icyumweru Yesu yigeze aza ngo agishyireho, ntabwo icyumweru kigeze gishyirwaho n'intumwa, ntabwo icyumweru kigeze gishyirwaho n'abagorozi. Nubwo aravuga batariko bawuriya mireri basenga ku munsi w'icyumweru, nubwo aravuga batariko Martin Luther yasenga ku munsi w'icyumweru n'abaruterani, nubwo aravuga ati John Calvin yasenga ku munsi w'icyumweru, yego basenga ku cyumweru kubera ko umucyo bari bafite icyo gihe wari uwo nguwo, kuko bose bari baravukiye muri Kiliziya Gatolika ariyo yinishiyetinze ibyo bintu. Ariko Imana siyo yigeze ihindura uwo munsi. Muzasome muri Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika, handitsemo yuko kera umunsi Imana w'i Sabato Kiliziya Gatolika kubwo ububasha ifite ishakugaragaza yuko iri hejuru ya Bibiliya, ifata ukwera k'umunsi w'i Sabato ikwemurira ku munsi w'icyumweru kugira ngo ijye izizuka rya Yezu. Si Yezu wabibatumye, nibo babyitumye. Babyitumye babitumwe na Satani. Kubera iki? Satani ni waje kubwira Adamu na Eva ngo nibarye kuri icyo giti gupfa ntibazapfa bazamera nk'Imana. Satani niwe n'uyu munsi ubwira abantu ati nimukomeze musenye ku munsi wabuzanyijwe, nimukomeze mugendere muri gahunda zitemewe n'Imana, ariko ntacyo bitwaye, muzakomeza kwitwa abakristu beza, muzakomeza kwitwa abizera beza, muzakomeza kwitwa abantu biteguye ijuru. Ariko najya babwire yuko abantu ntabwo bazegera igiti cy'ubugingo. Reka twumve isi yahinduwe nshya. Abantu bazegera igiti cy'ubugingo ni bande? Abantu bazegera igiti cy'ubugingo ni bande? Mu byashuwe cya 22 umurongo wa 14 handitse ngo iki? Ibyashuwe igice cya 22 umurongo wa 14 haranditse ngo twabonye ko igiti cy'ubugingo kizongera kuba restore, kizongera gusubizwaho. Handitse ngo igice 14 handitse ngo hahirwa abameseri ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo. Mwibuke Adamu na Eva bagikora icyaha, Imana azanye abakerubi ibashyira imbere ya ngobyi kugira ngo batege ibuzanye inzira zose, niko biri yatubwiye zijya ku giti cy'iki cy'ubugingo. Ariko abameseri ibishura byabo, niko batubwiye bakoresheje imvugo yo muri Bibiliya NIV. NIV ni New International Version, ariko ukoresha Bibiliya y'Icyongereza mwimerere ya kera cyane twa King James Version, ntabwo bavuga ngo hahirwa abameseri, oya. Ahubwo hasi musome mu busobanuro hasi bwa Bibiliya karekanye ngo tikaga bashyizeho ni ukugira ngo bagaragaze ubundi busobanuro bwihariye bujyanye n'iryo somo. Ntabwo handitswe ngo abameseri ibishura byabo, ahubwo handitswe ngo cyangwa abakomeza amategeko yayo. Icyabuje Adamu kwegera igiti cy'ubugingo ni uko yarishe itegeko ry'iki? Ry'Imana. Kandi iryo tegeko twaribonye ni kujya ku giti cyihariye. Ikizabuza abantu mu minsi ya nyuma kwegera igiti cy'ubugingo ni iki? Hari abamesera ibishura byabo kugira ngo, cyangwa se iryo jambo ngiye kurihinduza iry'ukuri cyangwa se iry'umwimerere ryakoreshwe muri Bibiliya kera. Haranditse ngo hahirwa abitondera amategeko y'Imana kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo. Haleluya. Abantu bazemererwa kwegera igiti cy'ubugingo, abantu Imana izakurira abakerubi mu nzira, abantu Imana izavuga ngo nta nkota igomba kubabuza kujya kuri kino giti, ni abantu bitondera amategeko y'Imana. Abo bantu ngo bazemererwa kwegera igiti cy'ubugingo, kandi bizabagendekera bite? Kandi ngo banyure mu rurembo binjiye muri rwa rurembo. Urumva yuko inzira irabafungukiye, inzira ijya ku giti cy'ubugingo ifungukiye bano bantu. Kandi agira mbabwire yuko ntabwo inzira izabafungukira ku munsi w'imperuka, ahubwo isomye mu Bible commentary haranditse ngo abo bantu igiti cy'ubugingo inzira zijyayo zibafungukira uyu munsi iyo bemeye kunyura mu nzira Imana yashyizeho. Iyo twemeye gahunda y'Imana, inzira zijya ku rurembo, inzira zijya ku giti cy'ubugingo, tuba tuzifungurirwa uyu munsi, tugatangira kukiryaho tukiri mu isi. Nshuti bavandimwe, Imana murabona yuko yitaye cyane ku mategeko yayo. Kubera iki? Amategeko yayo ni izakoresha icurubanza ruheruka. Imana iri kweza abantu, ntabwo yifuza ko abantu bazagwa mu mutego w'Adamu na Eva baguyemo. Yesu ari hafi kugaruka, ntabwo Yesu yifuza kuzagaruka ngo azasange abantu bari kumwihisha nk'uko twabibonye mu cyiciro cyatambutse, ndetse tujye no kureba mu cyiciro kiri bukurikire. Ntabwo Imana yifuza ko abantu yazaza igasanga batarejejwe, nabahaye isabato kugira ngo bamenye yuko ndi Uwiteka ubeza. Ntabwo nabahaye icyumweru ngo bibezwe, ntabwo nabahaye lendi ngo bezwe, ntabwo nabahaye mardi ngo bezwe, ntabwo nabahaye merkendi ngo bezwe, ahubwo isabato niwo munsi nitoranyirije kugira ngo uko abantu banyereka yuko banyizera, nanjye mbakore igikorwa cyitwa kubeza. Kandi muri kino gihe turi mu gihe Kristo ari kweza ubuturo bwera mu ijuru. Imana idufashe kugira ngo dukunde amategeko yayo.
tuvuge nka Dawidi tuti nitondeye amategeko yawe, nkunda amategeko yawe kuko amategeko yawe ari yampesha ubugingo buhoraho, nkunda amategeko yawe kuko amategeko yawe ama umudendezo. Bavandimwe, Dawidi yakundaga amategeko y'Uwiteka, kandi natwe tubonye neza yuko imasi y'amategeko yayo kugira ngo atunezeze, kandi yashyizeho kugira ngo tuyumvire. Nituyumvira, Imana itume kwemererwa kwegera igitu cy'ubugingo. Muri kino gihe umuntu utumvira amategeko y'Imana, imbere hari abakerubi, hari inkota zibasha gutuma umuntu atumva iby'Imana. Ariko umuntu wese wifuza kumvira amategeko y'Imana, turabibwiye mu byashyo 22 ngo Imana n'ikiti ikora ihita imufungurira inzira, akemererwa no kunyura mu rurembo, yinjira ku rurembo agana ku giti cy'ubugingo. Reka twumve icyo Dawidi yavuze avuga ku mategeko y'Imana. Yaravuze ngo amategeko wigishije, Zaburi 119:4, amategeko wigishije amesha guhitamo, nicyo gituma nanga inzira z'ibinyoma zose. Amategeko wigishije amesha guhitamo, kandi niyatuma nanga inzira zose z'iki z'ibinyoma. Imana idufashe, idukundisha amategeko yayo, ubwo Kristo agiye kuza azasange dusoroma ku giti cy'ubugingo umunsi ku munsi, ye kuzaza ngo asange dukozwe n'isoni kugira ngo tumwihishe. Imana idufashe, idukundisha amategeko yayo. Amategeko y'Uwiteka araryoshye, kandi amategeko y'Uwiteka aduhesha ubugingo. Imana idushoboze mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge Imana. Imana yacu, Imana igira neza, tugushimiye yuko wifuza ko tugaragaza ko tukwizera. Uradupfiriye ku musaraba duhaye Yesu, kandi wamuduhanye n'ibindi byose niko ijambo ryawe ritubwira. Muri kino gihe urifuza kutweza, waduhaye isabato kugira ngo gukiranirwa twokojwe na Adamu, ndetse n'uko twakoze bitewe n'ibyaha twakoze tumaze gukura byose ubitweze. Urifuza kudushyiraho ikimenyetso cyawe. Ikimenyetso cyawe twabibonye n'umunsi w'isabato. Turagusaba tukwinginga cyane kugira ngo uduhe amahitamo meza, uduhe guhitamo nka Dawidi. Tuvuge ngo amategeko wigishije amesha guhitamo, kandi aya mategeko iyo nyakunze, iyo nyize, atuma mbasha kumva rwose nanze inzira zose z'ibinyoma. Muri isi harimo ibinyoma byinshi, ibinyoma bya Satani, ariko beshya tubonye ko abantu baguyemo nibyo mu itangiriro n'ubundi. Tugusaba tukwinginga cyane kugira ngo udukundishe ijambo ryawe. Isabato yawe twishe, isabato yawe tutumvaga, isabato yawe twateshaga agaciro twumva ari umunsi nk'iyindi, uturinde kuyirebera mu ishusho y'uko Adamu nawe yabonaga ikira gitari giti nk'ibindi, ahubwo uduhe kuyumvira mu buremere wayihaye, cyane ko ari umunsi wihitiyemo, kugira ngo tugendere mu byo ushaka. Dusabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.